Yes, nguhaye ikaze cyane bayita Hot 250 TV. Niba rero utarakora subscribe banza uyikore, ariko wibuke share muvandi. Wibuke share mbere yuko mvuga ibyo ngibyo. Rero uri kumva ukuntu nje ntuje, ukuntu nje mu buryo butuje cyane. Inkuru nzanye ni inkuru y'umwana w'umukobwa. Murabizi inkuru yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga, mwana mutoya wari witabye Imana, bavuga bese benshi bavuga ibitandukanye n'abandi. Ariko kakanya ari gushyingurwa, umuhango wo guherekeza uyu mwana rero uri gukorerwa nyine wabo mu rugo hariya mu Busanza. Ni inkuru itaravuzweho rumwe na buri wese, ni inkuru itaravuzwe rumwe na buri wese, uko buri umuntu wese yavugaga uko abyumva. Akakanya rero akaba ari gushyingurwa cyangwa se umuhango wo guherekeza uyu mwana w'umukobwa, umwana ukiri muto, umwana ubonaga yuko ari talented. Video yagiye icicikana ku mbuga nkoranyambaga ari gusubiramo akaririmbo ka Medi nawe agahinda kamwishe cyane, agira byinshi avugwa. Benshi mubumvishe ibivugwa ku rupfu rw'umwana witwa Akeza Elise Rutiyomba wo mu kagari ka Busanza mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro witabye Imana kuri uyu wa gatanu tariki 14/2022. Bivugwa ko yaguye mu mazi domoro ya litiro 200, baguye mu kantu abantu bagwa mu kantu, gusa bashidikanya ku rupfu rwe. Benshi bashidikanyije ku rupfu rwiwe, abivuga bashingira ku kuba uyu mwana ari mu kigero cy'imyaka 5, idomoro ivuga ko yasanzwemo yapfuye ayisumba ku buryo batiyumvisha uburyo ashobora kuba yararengewe n'amazi kugeza ubwo apfuye atarashobora kuvana umutwe muri ayo mazi. Hanga kabisa umuntu yena byo umuntu ibintu yakibaza. Ariko idomoro byaterwa kuko umwana yaraciye niba ari mutoya kuri rwa rwego, bishoboka cyane ko idomoro ashobora kuyiheramo bitewe n'ubwoba. Ariko nanone bivugwa ko aho umwana yaguye ari kwase no kwa mukase, aho yari yaje kuba kugira ngo ashobore koroherwa no gukurikirana amasomo ye, kuko ariho byari byoroshye kubona imodoka imujyana ku ishuri kurusha wabaho yabanaga na nyina umubyara. Amwe mu makuru aturuka mu bantu batandukanye avuga ko nyina w'umwana atuye mu karere ka Bugesera, abandi bakavuga ko atuye mu kagari ka Kabeza mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro. Gusa icyo bose bahurizaho nuko uretse kuba yarabyaranye na se w'umwana, ariko batanabanaga nk'umugore n'umugabo, kuko se w'umwana afite undi mugore basezeranye ndetse bafitanye n'abana, ari naho Akeza yaguye. Ewana kabisa ni ibintu bibabaje cyane. Umwana mwiza, umwana w'umukobwa mwiza, ubona koko washobora kuzavamo ikintu gikomeye cyane. Niba yari afite ubushobozi ku myaka 5 akaba ashobora gusubiramo akaririmbo ka Medi, so ni ibintu byari byiza cyane. So umuhango rero kumuherekeza ni umuhango uri kubera mu rugo kwa se nyine aho yaguye, gusa na akababaro harimo no kuba hari baganira bibaza bumiwe yazize iki. So ni ibintu rero byinshi cyane bitandukanye. Bamwe mubumvisha urupfu rw'uwo mwana bavuga ko bishoboka ko cyane ko hari umuntu ushobora kuba yaramucuritse muri icyo kidomoro kugeza ubwo atagishobora guhumeka, yarangiza akamurekuriramo ibi bintu rero ibintu bitavuzweho rumwe n'abantu benshi batandukanye, batise yari kumushyira mu kidomoro bikagenda gute. Kidomoro no muri kukibona ni kidomoro kabisa, idomoro ari ku myaka 5 n'umuntu mukuru hano kuvamo bishobora kugorana, bishoboke yuko byagorana abavuga yuko yarozwe. Rero uyu mubyeyi cyangwa se aganira na Kigali Today umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Busanza Bosco Habimana, yatangaje ko yatabajwe n'ushinzwe umutekano mu mudugudu ahagana saa 7 z'amanywa, ajya kureba uko byagenze asanga umwana bamaze kumukura mu idomoro yamaze gushira mu mwuka. Ati nahageze bambwira ko umukozi yashatse umwana aramubura nyirabuja ngo yari yagiye kwa muganga. Ubwo ni abantu batumvise iyi nkuru ni abantu batayumvise nyine, mbasubiremo ukuntu byari byagenze nyine kugira ngo uyu mwana aze gushira mu mwuka. Urabona iyo domoro, urabona ifoto mu byukuri y'uwo mwana, ako ka video kabisa ni video aho yasubiragamo indirimbo ya Medi avuga Maivo.
mana yanjye shamana yanjye rero ni ibintu umuntu adashobora kwiyumvisha akomeza agira ati yahise ahamagara nyirabuja nyirabuja nawe ahita ahamagara umugabo we natabaza muri umu nawe wari hafa aho yaza aza yiruka niwe waje agakuramo akora ubutabazi bw'ibanze kuko ni umuganga agerageza ibyo ashoboye ariko byari byarambye ubushobozi bw'inzego z'ibanze nabwo nta kindi bwahise bukoruretse kumenyesha inzego z'umutekano zirimo police na RIB kugeza ubwo akazi kazo karangiye ugwego kugenza ari buruvuga ko rwahise rutangira iperereza kugira ngo rumenyekane ko icyateye urupfu ikindi kandi ngo abantu bakwiye kwirinda guha agaciro ibirimo kugendwa bivugwa kuko iperereza rigikomeje bakarebe se uyu mwana yazize iki niki cyatumye uyu mwana uyu munsi wa none benshi bari kuvuga bati mukase iyo bamwibasiye ariko nta nkuru mpami hari kana mukase nago yarahari ariko bishoboke ko iyi domoro pe bavandi iyi domoro ni nini ku myaka 5 nange iyi domoro kabisa uyiguyemo uri umuntu w'umugabo bitewe n'ubwoba hano kuvamo bishobora kugorana ibyo kuvuga ko ari mukase nje ndumva naba ntabyemezijana kwijana ariko ibintu bibabaje ni ibintu bajero umuhango wo kumushyingura akanya uri kuba shoboke ko aka kanya be yamaze gushyingurwa kae nguko rero komeza ugumane natwe komeza ube kuri hot 250 mani kurinde komeza ubane natwe ndabakunda cyane.